Yemwe mukunda namwe mukundwa, mu rukundo mukundwaga n'urwo mutanga, mu dutwenge mutwenga mutwereka heza, mu dutoma muterana itoto rikirutemba, mu tuzina mwitana mwitwara butama, na gatanya yanyu ituruka ku gatoya. Ahandi mutazi mutanakeka, mba mbareba nkinumira. Gusa nibe namwe mwarahuye mwarahuje nubwo wenda byaje kwanga. Ndahuruza yemwe ndahuruza, ndahuruza mwumve iyi mpuruza, mu banyu ubwo basumbya kuvuduka, naze yatanya mutume, ambarize uwanjye igituma mpunga, ambarize urwanjye igituma rwanga, ambarize n'icyo njye namuhonga, dore ko amagambo nayahetuye, ntacyo uri mpotore ntabishime, n'imidende bikaba uko, ntanshimire n'amaboko, yamugabiye nta bwiko, ngo nibura nyize uyu muruho, w'umutima utera umwerekezaho. Kabukira intambwe yewe ntumwa, dore nta mayobera y'aho utumwa, niyo waba uturuka butamwa, shira impumu ndakugororera, mu gitondo akanyoni nigakoma, ubaduko gakurikira ubwo, nugera aho ababikira bibikira, uharenge ukomeze ugere ku rwunge, uzumva amajwi y'abana bakina, n'ay'ibinyabiziga gahumbagiza, bitwara abantu ino mu mujyi. Umuhisi n'umugenzi uzamwegere, umusuhuze uti Yesu cyangwa Yehova ashimwe, azakubwira ati ahimbazwe, wongere uti se uzi aho ahimbarizwa? Nakwereka urusengero uzanjye, nakwereka abatambyi uzanjye, nakwereka n'abahamya bagenda uzanjye, nibimuyobera uzamusigurire, umubwire ko wowe ushaka urugo rwibarutse uwa mbere rukamwita ashimwe, bisiguye ko asingirizwaho, azakuyobora ndabyizeye. Nugerayo umaze kwicara, ntuzategereze amafunguro cyangwa ngo ugume kuryongora, uvuga aho Samusure yakuye isunzu n'uburyo Bisangwa yacyuye isanzu. Uzanamize usohoze ubu butumwa uko mbuguhaye utabucaguye, ndetse kandi nta n'igihunga, dore urabizi ko nta ntumwa yicwa. Uzamumbwirire uti nyakugira Imana. Tega amatwi nkusomere urwandiko niko uwagukunze yanumye. Yagize ati: Mwari mwiza wanyuze, rukundo rukumbi nkumburwa, rukundo ga nkunda ko uncumbira ishya, rukundo rwambereye inguma. Dore imyaka ibaye agahishyi, uyu mutima urarushye, nimpamo ukeneye inyishyu, iwushyushye idahwanye n'iya mbere, ngo nibura wongere utuze utere. Imyaka ni myinshi n'impamo, muri yo nabaye n'umusizi, ngo nkomeze uyu mutima watereranywe, niyo mpamvu burya n'iyi barwa iri mu mujyo w'igisigo. Narahiye sinahisha, mukunzi nari nkwitezeho ishya, niyo mpamvu naguhishuriye iby'aka kami ka muntu kateraga ubudatuza, kampatira kukubwira ko wanyuze, kakitega ko utuma gatuza, ariko ukagacubya nta macenga, nk'amwe y'umucuruzi ngo ideni n'ejo, ukagacucuma kagahinduka intere. Ariko nyine ndakumva, ku mugani wawe ntirucurwa. Ariko nanone nkwibarize, urwo rukundo rwaba rudacurwa, iyi myaka iyenga ibinyacumi, umutima umaze ugutakambira, wowe nta n'impuhwe uwugirira, ngo nibura usabe rugira, we wenyine nyine urugena, wenda wari ukurememo. Nako warambwiye ngo nzabona abandi, yaba ahangaha cyangwa ahandi. Nakubeshye dore ibihe biha ibindi, ariko rwose nta kigenda. Abeza yego barahari, n'ab'umuco ntibabura, abuje ubwenge nabo nuko, gusa ndakurahiye ni ingerere, kandi bamwe bafite ababo, abandi bake ntibanyuze, ngo nizere ko wenda bizageraho bigakunda. Njye rwose mukunzi ndeka undorere, ngaho nawe ndorera, abandi bakobwa nasigiwe, ngo buke nkuremo uwo nzakunda, udatwikira hirya aho mu kabari ku mugani wabo, iraha ryamugeze mu bihaha, umwereka ifaranga akayoboka, ngo ibyo wamukoresha byose ntacyo, upfa kuba uri bumuhembe neza, akwiha wese atizigamye. Abandi numva bacumba umunabi, iteka bitonganya ubutitsa, nta n'ubatunze agatoki, ngo none umucunguzi igenda ukunde bizaguhira. Gute se? Ko niyo mbari imbere nduca nkarumira, bamwe bakambaza bati se kurubira, nuko bakanshinja ubugome, ab'ubu batazi ibyabyo ngo ndi umujangwere. Ndamaze. Gusa naba n'uwa mbere mu bahanga, wumva nabona ku gahanga ko guhimba y'urukundo abanezeza, nkanabatoza umuco bagomba, nkusize wowe ubyujuje byose, kandi rwose waranyuze. Ahubwo ubwo naba single and serious mpaka ku mwisho, ku mugani wa Rock Kirabiranya. Ibyago nabigize burya, ibyishimo ndabinyagwa. Igihe nacyo cyo gatsindwa kiragutwara ndakubura. Ubu ntibyoroshye kukubona, kukumva nabyo birakajya. N'izo mbuga nagabanye, nawe kandi ntuzitangwe, ntacyo zikimariye ubu. Habe no kumva ngo urakoma, umbaza ibyino uko bimeze, ndetse nanjye uko merewe. Nanjye kandi sinatusha, hato utabifata nko kugutitiriza, ukanzinukwa kakahava. Mukunzi nakunze urwo ntahara, nakubwiye ko aho utari ntahaba, mbuze urwawe izindi ntaheba. Ibi narabivuze ndabisubiye, ariko ndumva intege zicika, menya ahari ndimo nsaza. Amagambo ndumva ashize ivuga, ariko nyine byo ku munwa, naho hepfo ku mutima, amarira aratemba ubutitsa, amaganya nayo akagonga. Rukundo ni wowe ntegereje, ibyo wambwiye rwose ndabyibuka, gusa ubu ngubu ngusabye indi nyishyu idahwanye rwose n'iya mbere. Niba kandi itahinduka, reka ndekere aha ngaha nkusezere, nereke urukundo udutsitsino, runsimbuke rugende ruhire abandi, niba rwose ntakwiye urwawe. Ngiyi ibaruwa nahawe.